Paul yandikiye Abaroma ibice 13 umurongo wa 11 kugera ku wa 17. Abaroma ibice 13 umurongo wa 11 kugera ku murongo wa 17. Turasoma n'ubutumwa bw'iziko bwanditswe na Mariko ibice 13 umurongo wa 24. Usome izina ry'Umwami. Nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Turagakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze kurenda gucya. Nuko mwiyambure imirimo y'umwijima, twambare intwaro z'umucyo, tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari. Ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo, kandi nimuhe urwaha imibiri yanyu ibone uko ikora ibyo yifuza. Amen. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 13. Usome duhereye ku murongo wa 32 ku mpamvu zo gucungura umwanya. Mariko ibice 13 umurongo wa 32 tugere kuri 37. Ariko uwo munsi cyangwa icyo gihe ntawe ubizi, naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana w'Imana keretse Data. Mujye mwirinda, mube maso musenge, kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. Ni nk'umuntu wasize urugo rwe akajya mu kindi gihugu, aha abagaragu be ubutware, umuntu wese ahabwa umurimo we. Ategeka umukumirizi kuba maso. Nuko namwe mube maso, kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo, niba ari nimugoroba cyangwa ari mu gicuku cyangwa ari mu muko cyangwa umuseke utambitse. Atazabatungura musinziriye. Icyo mbabwiye ndakibwira bose nti mube maso. Amen. Ndagira ngo mumfashe ubwo ndi umwarimu namwe mukaba yigishwa umurongo ushaka ko dutwara mu mutima no mu mutwe. Umurongo wa 37 yasoma namwe musubire. Umurongo wa 37 w'icyo gice dusomye cya Mariko niwo murongo mukuru dutwara mu mutima no mu mutwe. Icyo mbabwiye ndakibwira bose nti mube maso. Icyo mbabwiye ndakibwira bose nti mube maso. Mube maso. Turashima Imana iduhaye gusubira kugera hano iwanyu kandi iwacu Rwampara. Twari tubakuguye. Natekereje kuza kubasura, ndarwara, maze icyumweru cyose ndwaye. Kuva nabaho nibwo narwara grippe ikanyica. Narwaye grippe kuva ku wa mbere, yakwivuza, napimishiriza ngira ngo ni malaria, nararwaye pe. Grippe iriho rero irakomeye kurusha hari malaria. Rero iyo mpamvu naje mu iteraniro rya kabiri ko numvaga ndashobora kwigisha amateraniro abiri. Turabaha intashyo rero z'abakristo mu itorero ry'akarere rya Kicukiro, mwakira intashyo z'abiganda. Dusomye amagambo y'Imana ariko intego nkuru ijambo Imana yashyize ku mutima ukuba maso. Kuba maso, gukanguka, tukava mu bitotsi mu buryo bw'umwuka. Aya magambo dusomye
ni amagambo Yesu yavuze kandi na Paulo arayavuga mu bihe turimo twegera Pentekote. Icyumweru cyose dufite inyigisho za Pentekote mu matorero yacu yose mu Rwanda. Nasanze mwene data Pastor Graciani, se mwaramwishimiye, twaramwohereje ntabwo twaje kumubereka, mwaramwishimiye. Mwishimiye, tubahaye ikaze. Yakoreraga i Nyanza, twebwe rero twararahiye ko aho bazatujyana hose tuzagenda. Nanjye ubu bwacya nageze hano nimura abantu bugacya bakanyuma, ariko mwifuza cyane ko aho wajya hose, aho najya hose twabera amaso ubugingo bwacu. Muri iki gihe cya Pentekote ni iki cyatumye Yesu asuka umwuka wera amaze kujya mu ijuru? Kugira ngo umwuka wera dukangure duhore turi maso. Hari ibintu bike ngira ngo nganireho byo kuba maso. Twasomye ari amagambo yo mu Baroma avuga ngo uko bizajya bigenda tujye turushaho, kuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Maze imyaka 34 y'umubwiriza w'ubutumwa. Muri ubu gihe nakiriye Yesu mwizera. Rero agakiza tuvuga nakahe? Shaka kuvuga ibintu bine bivuga ibintu Yesu yakoze kugira ngo mbone uko nganira namwe ijambo mu ntege nke mfite zo gukanguka. Yesu yadukoreye ibintu bikomeye kuko ubutumwa bwiza bubivuga. Ishingiro ry'ubutumwa bwiza rya mbere rikomoka mu rukundo rw'Imana ariko gakiza kadashira. Twisoma muri Yohana ibice 3:16. Niryo shingiro ry'agakiza. Uyu murongo nta na rimwe ushobora kuva ku ruhimbi ntawuvuze ndawukunda. Aho tuvugemo twese, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, yatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese ahamye. Ngiri shingiro ry'ubutumwa cyazanye Yesu no kugira ngo umwizera wese kikonkwa. Turabihuje, ariko ubu zabivuga gifite ijambo. Ubu abantu baracutse. Imana ikunda tisiye kuko yamuhaye imodoka y'umweru. Zero. Barabeshya. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye iduha impano imwe, Yesu, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahabwe ubugingo budashira. Ngaka agakiza. Agakiza tugahabwa tukizera Yesu, tukemera iyo mpano y'ubuntu bw'Imana. Tuba dukijijwe, kandi iyo dukijijwe n'urugendo tuba dutangiye, ariko tugenda dukizwa, ariko tuzagera n'igihe dukizwe totalement, dukizwe burundu. Agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye, ariko Yesu naza tuzaba dukijijwe ubudasubira inyuma. Umuntu ashobora gukizwa agasubira inyuma akagwa, ariko Yesu naza azaba aduhaye agakiza k'iteka, le salut total. Tuzaba twakijijwe imitima, ariko icyo gihe naza n'imibiri yacu izakizwa. Ubu ntabwo umubiri ukijijwe, ariko tuzaba transforme. Yesu naza tuzahindurwa. Uyu mubiri ubora, urwara, upfa, uzambara kutabora, tube dukijijwe iteka ryose. Paulo abwira Abatesalonike ngo mujye mumaranisha imibabaro, kubwira nayo magambo yuko Yesu wazutse azazura n'abasinziriye, azaba aduhaye agakiza iteka ryose. Ubu rero narakijijwe, ariko biravuga ngo mukangu kugira ngo ku gakiza total kazasanga turi maso. Ikindi kintu Yesu yadukoreye amaze kuduha agakiza,
agiye ku musaraba apfuye azutse, amaze kuzuka yatubyaye ubwa kabiri, atubyara ubwa kabiri. Biravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Si ababyawe ku bushake bw'amaraso, ku bushake bw'umugabo n'umugore, ahubwo ni ababyawe n'ijambo n'umwuka. Iki twagihawe umunsi Yesu asuka umwuka wera ku itorero. Nibwo abigishwa be bari baramwizeye, ariko bavuka ubwa kabiri bahinduwe n'imbaraga z'umwuka wera, bahinduka abahamya. Kandi uwo mwuka usaba ubutumwa bw'isi bwanditswe na Luka, haravuga ngo azaza ariko azaba muri bo. Sigaye mbabaye cyane, hari umwuka usigaye uba ku maboko y'abapentekote, kwicugusa, kwitigisa, kwivugisha indimi nyinshi, ariko hari ugasanga ntabwo arimo. Iyo arimo rero yera imbuto. Bibiliya ivuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka zihagaragara: urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza n'ibindi, ngo kandi nta mategeko abihana. Yesu aravuga ngo rero ntabwo bazabamenyera ku ivugabutumwa, bazabamenyera ku mbuto zabo. Uwo mwuka rero watubyaye ubwa kabiri atuma duhinduka bazima. Ni umwuka utanga ubugingo, akaduhindurira gusa na Yesu. Abaturebye bakabona Yesu, tumuvuga, tumuririmba, tumubwiriza, ariko batureba bakadusomamo ziriya mbuto. Ziriya mbuto atari ukwica gusa. Ushobora kwica gusa ubeshya. Abantu basigaye biyuzuza ni ukuri, simbabeshya, ndakuze. Torero rimazemo iyi myaka yose mbabwiye, abantu basigaye bapirata indimi akabyigana. Yarabaraganda shita iti iravuze andika. Ntabwo tuzamenya niba bavuze ukuri cyangwa ibinyoma, ariko Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto. Kandi ya mbere iri mu itegeko, ni urukundo. Mukundane, kandi nimukundana ngo bazamenya ko turi abigishwa ba Yesu nyakuri. Ariko niducagagurana tugaconcomerana, umwirinde tutamarana. Ntabyo mubona se ko abantu bamarana? Abantu baramarana, abantu barabeshyana, abantu baratukana, abantu baratuka abatambyi, abantu baranduza itorero, abantu bararisakuriza mu ngo. Kandi turabapentekote, tunaroho wa Mungu. Ikora umwuka w'Imana ntasebanya. Umwuka w'Imana dutera kwihangana, kadutera gusengera ibyo tubona bidatunganye. Izo ni zo mbuto z'umwuka. Cya gatatu, uwo mwuka wera aratweza. Tumaze gukizwa, tubutse ubwa kabiri twuzuye umwuka wera, dutangira urugendo rwo kwezwa. Urugendo rwo kwezwa barwita mu Gifaransa sanctification, ubuzima bwo kwezwa. Duhora twezwa rero. Karasiyani twabanye i Butare, niho namumenye. Icyo gihe ndibwira ko nubwo twari twejejwe, ariko n'uyu munsi turasabwa. Nubwo maze iyo myaka yose, ariko ndasabwa. Muzi uko nabaririmbira uko ndwaye, ngerageza uko nshobora kwibuza inama mbi n'ibyaha, nyamara yabyibona. Nta muntu wera, cyakora duhora twezwa. Ngerageza uko nshobora. Ubu simvuga nabi mbishaka, ariko mvuga nabi. Sindeba nabi mbishaka, ariko ngenda nkareba nabi. Simbwira abana nabi mbishaka, ariko barandakaza nkavuga nabi. Ariko nkongera nkabwira Imana ngo cyo mboneza, ongera unyeze, unitakase mara. Niyo mpamvu twihana iteka. Umwuka wera ahora duhatira kwezwa. Kuki? Yaduhamagaye ndebe, kandi izajyana abenshi. Umurimo wa kane ariwo murimo wo gukizwa burundu, n'umurimo Yesu azadukorera aducunguye burundu. N'umurimo bita glorification. Korari Impanda yavuye aha ngaha yafashe. Nabonye iriya ndirimbo ari iya kera, si iya none. Ndabeshya. Ariko kuki irya kera bifasha kurenza ibya none? Muzi igituma ibya none bitagifasha? Twaravangiwe.
amarangamutima. Iza kera nta wavugaga amata n'amavuta, ahubwo yavugaga kwera, gutunganya. Mbonye ko imibabaro y'iki gihe itagereranywa n'ubwiza tuzahabwa. None uyu munsi twarahinduye, ntawayikoreye uzikorera amaboko. Kandi batubeshya ni ukuri. Gukorera Imana ntibyatuma tutikorera amaboko. Dukorera Imana tugapfakara, dukorera Imana tugapfusha, dukorera Imana tukajya mu ntera zo hejuru, mu gitondo tukamanuka mu zo hasi. Dukorera Imana tugakira, tugakorera Imana tugakena, dukorera Imana turwaye, tugakorera Imana bakazatujyana rusororo. Ariko mbonye ku mibabaro y'iki gihe itagereranywa n'ubwiza abana b'Imana tuzahabwa yari ubwo Yesu azagaruka kuducungura forever. Ibi bintu nibyo bidusaba kubera amaso. Twarakijijwe, twavutse ubwa kabiri, twuzuye umwuka wera, turi mu buzima bwo kwezwa. Ariko Yesu uyu waduhaye ibi akaduha umwuka wera, ndagira ngo amenyeshe ikintu gikomeye. Yaravuze ngo kandi ndagiye ariko nzagaruka. Amen. Kandi aravuga ngo nagaruka azajyana itorero isarite marika kera. Ariyo mpamvu dukwiriye gukizwa ubufariseri mu nzu y'Imana, tugakizwa amanjwe. Reka bavuga ngo nuko ukomeze mube maso, mwirinde, twirinde ibiganiro bibi, twirinde gusinda, twirinde gusambana, twirinde gusebanya, ahubwo dukomeze kuba maso kugira ngo yaza mu gicuku, yaza mu nkoko, yaza ryari, azaza ubugingo bwacu buri maso. Yesu aravuga ngo icyo mbabwiye ndakibwira nde? Panga umushumba gusa. Icyo mbabwiye cyo gukanguka ndakibwira nde? Bose nanjye ndi. Ngo tugire dute? Kuki dukwiriye kuba maso? Ndagira ngo mbabwire impamvu ebyiri kuki dukwiriye gukanguka tukaba mu witonzi mu buryo bumwe. Cya mbere, dufite umwanzi, itorero. Aba bahawe ibi ngibi dufite umwanzi. Yatuma mbabwirira amagambo. Umuntu aherutse kumwe kuki wigisha ibintu binyuranye n'iby'abandi? Ndabana ni uko ari iby'Imana ibimpano. Burya Imana rero itanga uko ishaka. Ubu se inzu yanjye isa n'iya Garasiyani? Ashwi. Ubu se isa n'iyawe? Ashwi. Ubu se imodoka agendamo isa n'iyawe? Ashwi. Twese yagiye tugabira, ariko tuvuga ngo tubigaburirane kugira ngo umubiri wa Kristo wezwe. Tugomba kuba maso kuko itorero Yesu wadupfiriye, waducunguye, yaravuze ngo mube maso kuko mufite umwanzi. Umwanzi wacu ni Satani. Umwanzi wacu mukuru ni Satani. Akoresha iki? Kamere yacu. Ntabwo akora mu kirere, ahubwo akoresha kamere y'icyacu, notre nature. Ntabwo ngo simvuga nabi mbishaka, ariko hari ikimbamo. Pawulo aravuga ati gerageza gukora ibyiza, bikaba. Nzi neza gukora ibyiza, birananditswe ndanabivuga, atari ibyiza nshaka nkurikire. Ube maso. Nanjye nahoze ndi maso, mwaririmbye numva ndanafashwe. Ibyiza nshaka sibyo, namwe niko mubeze nka Pawulo. Mwe murezwa da, mwe rwose murabera, haleluya rwose. Abantu babaye ukundi basigaye babeshyera n'imbere y'iterano. Pawulo aravuga ngo ibyiza nshaka gukora ntabwo ari byo nkora, ahubwo ibi binanga nibyo nkora. Aravuga ati ubwo nkora ibyo ndashaka sijya ubikora, ahubwo ni icyaha cyanjye kimbamo. Ntabwo ari ikindi, ni kamere, c'est notre nature. Ndetse kubwira akana kanjye kabucura kari mu wakati, reka buza kuki ukora ibi gatonuko kanjye karareba kanguko aho wavugiye wandika yabaye no guse akana kabaye ikikoko. Noneho ngabiriye na nyina arambwira ati rwose kubabajwe n'uyu nguyu uko akubwiye atera umwana. Jewe umwana utangiye no kumera amenyo umuhibere akarirwa, harya akariruma rwose. Ababyaye murabizi kakahibere na nyina akakubita, karamurumye aragakubise. Ni icyaha kitubamo. Uzaha umwana
ndashaka kugira ngo abantu bajye bamenya ijambo ry'Imana, bakujya mwigira uko mutari turabapentekote ba ADEPR ntimubeshya, turabapentekote ba ADEPR ntimurakaraze. ubu igituma dukwiriye kuba maso, hari kamere, hari icyaha, hari shitani ariko ikoresha kamere yacu. Everyone, umuntu uri hano wabyawe n'umugore afite iyo kamere. Dukwiriye kuba maso kuko turarwana n'umwanzi wacu. Niyo mpamvu ya nyamukuru Yesu yavuze ngo icyo mbabwira ndakibwira bose ngo tube maso. Hari umwanzi mu rwandiko rwanditswe na Petero, haravuga ngo uwo mwanzi ni umwanzi w'itorero, ngo ahora azenguruka, ngo ashakisha, mu gifaransa ngo irode, mu kigiriki gihuje n'icyongereza ni to plow. Mwari mwabona amajanja, imbwa iyo igiye kukurya irekura inzara, ariko iri kugenda ihisha inzara. Niyo mpamvu rwose n'ipusi igenda ntiwumva nuko ikora. Umwanzi wacu agenda buhoro, kandi iyo avuga arongorera kandi akomboka, akabwira umukozi w'Imana wasizwe amavuta nka Eliya, nka Mose, nka Masumbuko, nka Yona, akababwira ngo Imana yagutaye ntayihari, ugahita ujya kuryama munsi y'igiti cy'umurotemu ukisabira gupfa. Hari umwanzi tunaduye, kandi agenda buhoro yomboka, kandi ngo abashaka munyumve neza ngo uwo yagira ate aconshomera. Ntabwo amuconshomera ngo amumire, ahubwo aconshomera ubugingo bwe, kikurima akagitwara, akagusinziriza ubuticura, akagutera kujya ubugira amajwa aha kurakuruye, ajya turiganya agatuma tuvuga ibidakwiriye kuvugwa, agatuma umuntu agenda uko adakwiriye kugenda, ajya atandukanya umugore n'umugabo basezeranye, agaca mu nzira zo mu buryo bw'umwuka, akabwira umuhanuzi ngo mubwire ngo kambwira uriya muhungu wanjye niwe tuziranye kera, ndakuzi kabisa, ndamuzi tumba rwose, agasakuriya nanjye ndasukonsu, akabanga uriya mugore mwiza w'inzobe uri Imana yaguhaye, ukabona umuntu wigize ati uriya ntabwo ari we mugore wawe, ahubwo umugore wawe ari muri korari Impanda afite inyuma, nawe ukavuga uti yego rwose Imana niyo yabivuze, ugasezera ku mugore. Byarabaye ntibyabaye? Mube maso, dufite umwanzi ukora mu buryo bwinshi, akora no mu buryo bw'umwuka, akoresha impano z'ibinyoma, atuma abantu bahanura ibitari byo, abantu barangiza bagakora ibyaha babeshya ngo n'Imana yabivuze. Ntayo. Imana mu byanditswe byera iravuga ngo kandi uwo mwabanye muzabane akaramata. Dufite umwanzi, tube maso. Dufite umwanzi, kandi uwo mwanzi aterera imbere yacu agaterera n'inyuma yacu, arwana mu buryo bwinshi. Muri Bibiliya haravuga ngo hari n'igihe yihindura nka marayika umucyo. Muranyuma ajya dutera mu nzozi akaturiganya, yamara kugutera ukavuga uti nabyeretswe, kandi ni ukuri utabyeretswe, ari shitani yakwe. Akubwira ngo uwo muturanyi wawe niwe wakurugiye umwana, uhereye uwo munsi ukavuga uti sinzagera mu rugo rwe, kandi ugatanga n'Imana nk'umugabo. Hajya Mungu njote mu shitani ndakwa, akabwira ati nukuri Imana niyo ntanze umugabo sinzajya kwa Gracia. Uwo mwanzi ajya atandukanye abashuri, atandukanye abantu bakundana, atandukanye basenga, atandukanye abe, kandi ajya yihindura nk'amarayika w'umucyo. Niyo mpamvu itorero dukwiriye kuba maso. Ibivuzwe byose biba bivuye ku Mana. Biravuga ngo mugenzure umwuka wose, muwugenzure, kuko umwuka wose ntabwo aba ari ukuvuye ku Mana, hari n'imyuka shitani. Basigaye bakorera imyuka kukubohora, akitura hasi. Roho gani huyo? Roho wapi huyo? Mwuka wambika abantu busa. Ube maso. Jambo Bibiliya iravuga ngo kandi Yesu wabohoye ababohoye, ariko bakahubera bati turashaka no kubukiza n'akarande n'akavukire n'ibisekuru. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gisha. Imana nimubara mu masekuruza ababaye icyaremwe gisha.
ariko uyu mwanzi wacu ajya atuma baduha n'amazi y'Isirayeli n'amatunda bakanadusiga no kunda ngo tubyare, kandi ni ukuri ni imikorere y'umubiri murabe maso. Niyo mpamvu nujya no mu cyumba keshe amaso reba ngo byanditse igukiza batarazana amazi niho kijwe yarase ubuse ayo mazi arakuvura iki? Umwuka tubatiza muri kaminuza yatubatije ari amazi y'Isirayeli tunyoye, ese amazi arongera iki ku byanditswe kwe? Ayo mavuta arongera iki ku mavuta y'umwuka we? Ibihimbano. Niyo mpamvu dufite umwanzi, tube maso, otherwise tuzarimbuka tubeshya ngo n'Imana yavuze itaravuze. Ijambo rya kabiri, dukwiriye kuba maso kuko Yesu azaza atunguranye, azaza gucyura itorero mu bihe tudatekereza. Ntabwo ndi mu nyigisho zo kugaruka kwa Yesu, ariko amagambo menshi yavuze muri Matayo, Mariko, Luka, Yohana yagiye yerekana ko azaza abantu batabitekereza. Umugaragu azaba yarasigiye ubutware ngo nabona shebuja atinze azakora iki? Ngo azatangira gukubita inshyi abashinzwe. Ubu abantu basigaye bakubita n'ishyanga, kandi Yesu araza vuba n'ukuri. Ariko ugasanga turajebana. Nakumvisha perezida wakora akavuga ati nzagukura muri iyi korali, kandi agakomeza akagisha yesheri. Azaza mu gihe azaza twarataye inshingano. Niyo mpamvu kuba maso, Yesu araza vuba, kandi natanaza ngo avuze impanda igare ryanjye ishobora kuza, kandi ntabwo rijya riza umunsi nabitekereje. Maze iminsi mbare mu mibare y'abakristo dupfusha buri munsi kuri ubu abamoto. Dukwiye kuba maso. Yesu araza vuba. Are you ready? Uri tayari ko Yesu aza se? Uri ugiteguye? Mu byahishuriwe hano haravuga ngo umuntu wumva ko Yesu aza vuba ngo avuge ngo ngwino mwami Yesu, come Lord. Twajyaga dukumbura kugaruka kwa Yesu tukaririmba indirimbo. Igitabo mutangaho urugero turaziranye kuri bike, tukaririmba indirimbo uzaza ryari mucunguzi, wemeye bwa bwami budashira. Dore si ukundi kwifuza mu kizira gukumbura, uzaza ryari mucunguzi, ngo wemeye bwa bwami budashira, ibyaremwe byose byishime icyama. Ukaza ati none uyu munsi abantu nabo bakubivuga kwa Yesu. Urutse kujya gusengera hano Nyanza kuri Paruwasi Gatare, umuntu aravuga ati yewe Yesu ntaza atarama umugore. Ati ntabwo Yesu yaza atarangwa n'ubukwe, kandi Yesu naza azabakora yitorera ubukwe. Yesu n'umukwe, nanjye ndi umugeni, kandi ubwo bukwe n'ubukwe bwo kubana nawe iteka byose. Ariko abantu bakumbuye ubukwe bwo mu isi, bibagira ko Yesu azaza, tukajya mu cyumba cy'ubukwe tukamara 3 n'igice tukabana nawe tukishimana nawe. Dukwiriye kuba maso tugakumbura cyane ko Yesu azaza. Ni ngombwa ko tuba maso kuko dufite umwanzi, ariko Yesu araza. Reka mbabwire ibintu bine bitera abantu gusinzira ntibabe maso. Cya mbere ni ubute no kutaha agaciro iby'Imana, la paresse. Ubute no kudaha agaciro iby'Imana. Yesu yaravuze ngo Matayo 6:33, ahubwo mubanze mushaka kandi Imana no gukiranuka, ibindi uzamenye. Ubu twarabicuritse, tubanze ibindi Yesu akazanye. Ndamwishwa wake nishirira amashuri, Kristo mwiza yaruguriye. Bana kubona mu rusengero ati uncle, you know I'm busy. Uncle, I'm busy. Ekuri teze yanjye I'm busy. None suzagiza gusenga ryari pipe. Mbonye akanya somehow, mbonye akanya until nindangiza. None se utarangiza mwana, ntabwo urabona basinzira batarangije. Muzi impamvu? Ari busy kuri ibi, ariko yibagiwe ubwami.
kandi nikomeze niko natwe tumeze. Ntabwo yatefite amasezerano nzajya i Burayi, ariko ubwo Buraya bukagisha kure. Mwagezeho mukareba uko bameze, muzabaze umushumba wanyu Garasiyano azaba ahoranye harya hari umwuka. Ntabwo narizi ko Buraya nabo basaba, hari aba homeless benshi barasabiriza, ariko Imana ipfa kukubwira ngo ubukwe buri Burayi ukarara bezama nta burumva. Tugomba guha agaciro iby'Imana kandi ntitugire ubute ku murimo wacu. Iyo umuntu agize ubute ku murimo we aba ari mwene nyina w'umurimbuzi, niko mu gitabo cy'imigani havuga ngo ugira ubunebwe ku kazi ke ni mwene se wa Satani. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose urindwa, kuko ariho iby'ubugingo bwawe bikomoka. Wagiye se ngo hari urinda asinziriye, umuntu arinda iteka ryose ari maso akangutse. Ubute kudaha agaciro iby'Imana, ubunebwe, kudasoma ijambo ry'Imana, kudasenga, kudakora iby'Imana ishaka tubizi, bitera itorero gusinzira, bitera ubugingo bw'umuntu gusinzira. Ijambo rya kabiri, kumenyera iby'Imana, kuzoea mambo ya Mungu. Mu bantu ba mbere bamenyera iby'Imana ni twebwe ababwirizabutumwa. Ufata imirongo mu mitwe, ugafata icyigisho wigishije muri 2002 Butare, uti ngo ntasenze ntateguye, ndafata cya kinini naganirije Butare, icyo gihe n'iki gihe kidataka. Kwiriye gutegura ijambo ry'Imana, gasenga, ukabwira Imana ngo ndaribwira iki, izi ntama zawe zikeneye iki. Erega biri mu mutwe Imana ibisi by'itorero ikeneye. Ni ngombwa kutamenyera iby'Imana, tukamenyere kuririmba, tukamenyere guhanura, tukamenyere kuzuza. Uzi ko hari n'abantu duhugura tuti kuki uhora usakuza mu iteraniro, uvuga mu ndimi nshya, utera haleluya z'umurambararo, nta gihe watuza ukabwira ati mujya mu ndeka niko nahamagara. Oya, ntawe uhamagarwa cyo. Umwuka w'Imana aravuga ngo kandi umwuka w'abahanuzi ugengwe nabo, kandi mu nzu y'Imana habe gahunda. Muzi igituma abantu bamenyera batyo, iyo wamenyereye ntuhugura. Uravuga uti niko jye nahamagara. Oya, hugurwa n'ibyanditswe byera. Iyo tubwiye abana bacu ku bizindaro ngo mujye mugabanye turwaye imitima, mugabanye hari abantu bakuze badakeneye bazi, nawe ugasanga abana baramenyereye, wavuga uti gabanya akazamu, munazoea mambo ya Mungu. Kumenyera iby'Imana bitera umutima w'umuntu gusinzira, ubugingo bw'umuntu bugasinzira. Tukamenyera iby'Imana, ahubwo Bibiliya ivuga ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, ariko umuntu wacu w'imbere agenda akomeza guhinduka mushya. Ijambo ry'Imana rijye rikubyara buri munsi, rikuzure buri munsi, wunguke buri munsi, wunguke uko basenga, wunguke uko babana. Ariko pana kuzoea uve muri rutine. Ni ngombwa kutamenyera iby'Imana. Ijambo rya gatatu genda risoma, ririmo ibintu bibiri, ni ukudasinda ivutu ry'iby'isi no kudasinda amaganya y'iby'isi. Ndagira ngo dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 21. Luka ibice 21 n'umurongo waho wa 32 tugere 36. Ndababwira ukuri yuko abo bwoko batazashira na hato kugeza aho byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko mwirinde imitima yanyu itaremererwa
n'ibuto no gusinda n'amaganya y'iby'isi, uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze umutego. Umva solution. Nuko rero mujye muba maso, musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Nuko rero mwirinde iyi mitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze umutego. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, dutaha mu gihugu, hari agatangazo kakundaga guca kuri radiyo, bagashyiraho n'akaririmbo. Ako karirimbo kaze kumvamo, ntabwo nari nzi nyine icyo ari cyo, nabonye icyo yakoze. Irica, irasenya, ikamugaza, n'imena imbi, mwirinde cyane. Iriya tangazo yari iwoni, yari yarashyizweho n'urwego rushinzwe umutekano kugira ngo abantu bamenye ko aho bari hari ibisasu. There is danger. Se muribuka ko karirimbo ko karakakera, ubu se ko katavuyemo. Yari iwoni, mwirinde aho mugenda hari ibisasu. Nubona ikintu utazi ujye ubaza. None uyu munsi abantu barahomboka, ntawe utabwiriza ubutumwa, abasatuzi ubu barateye, kandi namwe mugatega amatwi. Imana iravuze, turi tura ry'umutaka ya baba, umutaka ya baba, umutaka ya baba. Abantu bakazana miliyoni, bakazana ituro ry'umutaka, kubera abantu bakutse umutima kw'Imana izabarinda ko bayihaye amamiliyoni, mukazana miliyoni. Kandi Bibiliya iravuga ngo irinda Isirayeli bihubikira ibisinzi, bazagutera baturutse kure, izatatanya bamaso. Ariko abantu kubera kutaba maso, mini ikabaturika, bagatanga amamiliyoni babeshya. Ntabwo Imana iturinda kuko twaturi muyihe icyubahiro akabyara. Mube macho, mube maso, ubutumwa bwiza buvuga bwose burayobya abantu. Turi turo ry'impongano ya baba, turi turo ryo kwishingana ririri. Ndashaka kuburira itorero, mube maso. Abahanuzi, abigisha b'ibinyoma, abungeri b'ibinyoma bazaza ngo mu ishusho y'intama, imbere ari iki? Isega murayizi, lelu kirura. Njye mu bintu nabonye bibi ndashaka gusoza, mutanarambirwa, dore ko abakristo basinziriye barambirwa inyigisho, barambirwa ijambo cyane. Nicyo kimenyetso, kandi mbizi bose murabinyigisha, ndabiyoze sijye mushumba wanyu, ndabizi, I know. Ikirura njye nararagiye n'abanyisha. Iyo ikirura kije mu ntama, ntabwo ushobora kukimenya. Kigira ibintu bibiri bikiranga ndetse bitatu. Icya mbere, kigira amatwi. Ayo matwi gishobora kuyatendeza, agatendera nk'ay'intama, akagwa rwose, akagwa neza, kirayaregeza rwose, cyagenda ukabona neza neza amatwi ni nk'ay'intama. Uranyumva? Kigira inzara bita griffe retractile, kigira inzara gishobora guhisha ubundi kikazisohora kigiye kwica. Inzara zisa na ponyari, ariko iyo kiri kugenda kirazisha, cyakandagira ntube wamenya aho cyakandagira, ukagira ngo rwose ntacyo, kikabibura. Ikintu kigira rero kidasa n'intama ni umunwa, gifite umunwa usongoye.
umunwa w'intama ntabwo usa n'umunwa w'ikiruru. Noneho kugira ngo kizafate intama kigenda cyunamye kandi gihisha umunwa, kigatendeza amatwi ariko kigahisha iki umunwa, cyaba kiri aho kigasa naho kiri guca akatsi, kiri kurisha kandi kitarisha, maze kikavana n'intama cyagera kuri kilometero 2 kikaba cyamaze kubona ibyibushye. Kilometero 2 kiri kurisha ntabwo gihita gifata, kirabanza kikibagiza. Uyo ndiye aduye shetani ajya akunda kutwibagiza rwose, ukabana nayo kikabana n'intama, ukagira ngo intama ko cyahisha umunwa n'amatwi cyayatendeje, ubwoya bwo burasa n'ubw'intama, maze cyaba kigiye gufata intama. Aho niho abashumba twagiriye ibyaha, kigasohora za nzara. Iyo gisohoye inzara nta handi gifata naho cyafata aha kigaca, kandi ntabwo kijya kirya inyama, kinywa amaraso, kigaca umuhogo kigakotomera, kikajugunya igitumba hano, kigaca umuhogo kikagotomera, gishobora kwica nk'intama nka 12 aresita, kikaba kinywa amaraso kigahaga. Noneho wagira ucyo kiti gira amatwi giti kize kwiruka. Uyo ndiye aduye shetani aba muri korari yahisha umunwa, akaba ku ruhimbi amatwi yayatembeje, akadiyakona aroga ariko akabihisha, akazamara abantu cyane, kandi akanahanura, akabwiriza, akaririmba irya mbere n'irya kabiri, aho utamutanguha. Yesu aravuga ngo mube maso. Rero ijambo nagira ngo mbabwire rikomeye rya kabiri, iyi mpamvu ya gatatu ni ugusinda amaganya no gusinda ibitu by'isi. Nicyo kintu cya gatatu kiremereye itorero mu isi yose. Ibibuto, amaganya, ibyo bintu byombi bisa n'urwagwa, bisa na pirimusi. Iyo umuntu yasinze amaganya ntabwo yumva Imana. Iyo umuntu yasinze ibibuto ntabwo yumva Imana n'abantu. Ibyanditswe byera biravuga ngo umugabo umwe amaze guhaga muri Luka, warangije ngo yejeje aguwe neza, prosperity gospel, ubu hari ubutumwa bwapfuye bugezweho. Mtumishi wa Mungu hawezi kuipanga nyumba. Mtumishi wa Mungu hawezi akavaa koti chafu. Iko jawabu. Sisi ni watoto wa Bwana, Bwana Mungu muumbaji, hatukose lolote. Bongo yenu hatuwezi tukatembea na miguu. Baya makuru. Ibibutu by'ibyisi n'amaganya y'ibyisi niyo Yesu yavuze ngo mwirinde imitima yanyu itaremererwa no gusinda n'amaganya y'ibyisi. Uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose, barimo abungeri, barimo abaharuzi, barimo abami, barimo abakene, barimo bakire, kugaruka kwa Yesu biza gutunga. Niyo mpamvu dukwiriye kwirinda kugira ngo imitima yacu itaremererwa n'iki, no gusinda n'amaganya y'ubuto. Mfite ubuhamya njye ntanga, ubu ntangiye kubureka. None se bageze ngo abantu baracyatanga ubuhamya bwa kera Gracia? Kera twatanga ubuhamya uko twakijwe, ahubwo tunararwanaga, narakijwe, nari maraya, narakijwe. Ubu umuntu asigaye akubwira ati ikura ku cyapa. Umushahara wanjye bagatanga ubuhamya butukana. Umushahara wanjye wahemba abarimu 8, ubu nahemba abasirikare 30. Barabivuga kuri yo. Jewe ko mu ndera nabaye mushumba se, iri toro ritamenye nabaho yarasinze we, ntaza agaciro k'itorero. Kuba mu materaniro abatarasinze ibuto baravuze ngo kuba mu nzu y'Imana umunsi umwe biruta imyaka 1000 muri pale. Ariko wasinze ibuto aravuga ati narivamo kandi nkabaho. Unalewa warasinze. Ibuto ritera umuntu gusuzugura iby'Imana, ugaha agaciro ibitari. Amaganya nta kimana imari. Imana yarambabaje.
sinzi icyo napfuye nabo abo tungana babyaye karindwi cyayinyereka mu gibazo w'Imana irankora iki gusengana bimariye iki ko nabaye mu nzu y'Imana nkayikora imyaka yanjye Imana yampemye iki nibagende bayishime bagarasiyane n'abamasumbuko nibagende bayishime batisiyane bagenda mu modoka je ntacyo Imana imariye Imana ngusezeyeho ni ugusinda amaganya n'ibintu bibiri bisinziriza ni ugusinda amaganya y'iby'isi no gusinda ivutu y'iby'isi mu gitabo cya Isirayeli haravuga ngo nimumara kugera mu gihugu cy'amasezerano mukarya mugakora abana banyu bakaboneka mugashingira inzu zanyu mukazibamo mukubaka nk'abagwiriza imigisha ngo muzagira mute muzirinde ntimuzibagirwe inzira y'ubutayu nabagaburiyemo ibirenge n'ibibyimbe kandi ntimuzibeshe mu buryo ngo nitwe twitungishe abantu basinze arakubwira ati nibesheje ntukansuzugure mushuti icya cumi na kiguha bishaka ntanabishaka na kimwe bagashyiramo n'icyongereza ntukankande it's my right I can do it or I can't anasahau dusigaye twaribagiwe ahantu Imana yadukuye kandi Yesu araza bamwe basinze Yesu araza abandi bari mu maganya niyo mpamvu Yesu yavuze ngo kandi icyo mbwira abantu bose ndakibabwiye namwe ngo mube maso reka nsoze baho urugero rwo muri Bibiliya nugera mu rugo uze gusoma mu gitabo cy'abacamanza muhasome nonaha mwabuze umwanya kera gifite imbaraga gifite n'umwanya buri mwaka nasomaga Bibiliya nari mfashe gahunda y'abagidiyoni nasomaga Bibiliya buri mwaka nigeze ngisoma imyaka 11 kurikiranye haraba bisi none ubu nabaye bisi singisoma Bibiliya hari ibindi usoma hano hari ibintu byapi aka gakoresho ni agakoresho keza ariko murebye umwanya tukamaramo n'umwanya dusenga ntaho bihura niho nkorera akazi niho ripoti zanjye nzikorera niho nkorera correspondance ariko ukurikije amasaha mara nunamye dusigaye tugonga abantu mu muhanda abakobwa beza b'inzobe ukabuza ihoni ari kuri WhatsApp kuri Twitter ukabuza ihoni ntiyumve barabagonga yisetsa mu muhanda nk'umuze abo naje kubasetsa mfite agahinda abantu barasinziriye umwanya tumara kuri screen n'umwanya tumara imbere y'Imana ndagira ngo nimbivuga n'agahinda mu nyumve turataha iyo tutashe nisho abantu baravuga ngo bakire sabana abakire n'abantu Imana itubabarire gutuka abakire n'abantu iyo batahaba nta mihanda ihari iyo batahaba nta bitaro bihari abakire badahari nta mashuri ujye musabira umugisha abakire niho batuma tubona ibyiza ariko bababwira ukuntu umuntu ataha magari abana uko bangana buri muntu wese aba afite telefone iyo utashe usuhuza umwana atakureba halaga kera twaratahaga bakaduhobera bakanakubaza amakuru umuhungu wanjye w'imfura natahaga kamwe huye papa uvuye ku kazi reka dushime Imana nishima nkabona ko umwana wanjye mpaye agaciro baramwe hello dad hello ajya kuwa kabiri hello uyu mwana wampobe hari kamese twaganiraga ikiganiro cy'Imana mu nzu y'Imana tukakiganira no muri salo muracyaganira ubu murunamye ngo mwarakize rwose ntawe ukiganira iby'Imana hello dad I'm sorry reka mbaze noheza kamese torero linasimama hatuna wakati na Mungu
nta mwanya w'Imana dufite. Ntabwo naje kubasetsa ndababaye. Mu gitabo cya Samweli cy'abacamanza ibice 16 n'umurongo wa 19, ndagira ngo niho ngeze ubu muri uku kwezi mu gitabo cy'abacamanza. Nongeye kwihana nasubiye kuri gahunda yo gusoma, ko abantu basigaye baramenyereye Bibiliya. Narahasomye umutima wanjye urahagarara. Iyo twitaye ku by'Imana duha agaciro uburyo dusoma n'uburyo dutekereza. Ntabwo n'umutagatifu n'umunyabyaha wagiriwe ubuntu. Mungurikire soza. Iki gitabo kivuga amakuru y'umunyamwuka wabaye umunyamwuka mu buryo bufatika. N'umuntu Imana yavuzeho atarabaho ni Samusoni. Imana yamuvuzeho atarabaho. Ndagira ngo se naho nongera kubababaza ngo nongere mbomora. Mureke gusoma mungurikire. Abarokore basigaye bagenda bakanga abantu ko mu ndebo ko ubundi Imana iri icyo yakuzeho. Amina yemwe muvugire bare. Imana yavuze kuri Samusoni atarabaho. Imana imurema nyina yarashaje na sashaje. Samusoni Imana yamuremye mu buryo bw'igitangaza nka Isaka. Imuha ababyeyi bashaje barahebuye, kuko Imana yari ifite umugambi kuri uwo. Iramubwira ngo kandi Manoa n'uyu mugore wawe muzabyara umwana, muzamwite Samson. Dore amabwiriza azamugenga, ayo yose abarokore barayizi. Kandi haravuga ngo kandi umwuka w'Imana azamwuzura akiri mu nda ya nyina. Azavuka ari mu mwuka, azakurira mu mwuka, kandi azahinduka umuntu uzagirira Isirayeli umumaro. Azacira imanza Abisirayeli, azarokora Abisirayeli abanzi ba. Samusoni avuka mu buryo bw'umwuka. Imwe impamvu dukwiriye kuba maso. Ubu ntihakagira umuntu uvuga Imana yamvuzeho, yakuvugaho ukarinduka rwose. Ntukajye dukanga. Imana ibingibi mbamo yarabivuze, utaba maso yarabivuze izabikora, uzajya mu muriro. Niyo mpamvu dukwiriye kuba maso. Arangije ngo akora umurimo utangaje. Niwo muntu ibimenyetso by'umwuka byagaragaye hanze, outside. Yagiraga imbaraga zidasanzwe fiziki. Agatanyura intare, agatwika ibirometero, amahegitari n'amahegitari, agafata ingunzu 300 wari wafata nini yakurya. Ariko yafashe 300 arazihambira mu izina ry'Uwiteka, zitwika ibibaya. Yigeze ataha yikoreye ibihindizo by'imiringa, portaye ebyiri. Mu ishuri rya Bibiliya batwigisha mu gihe burayo, ikintu kimwe cyo giportaye cyapezaga 500 kilo. Kimiringa cyakwiba wabiterera ku rutugu rumwe, arabibangatura. Naho umuhanga uzumu. Ariko ndagira ngo mbabwire uko yasinziriye. Ni mwumva uko yasinziriye. Ngo abenguka umukobwa w'Umufilisitiyakazi, kandi amategeko atabyemera, kandi ngo aragenda aramutunga abamaraya we 20 miaka 20. Miaka kugasia umuntu yatunga maraya 20 kandi akayobora akaragira itorero rwose, kandi afite maraya 20. Akora igitangaza. Arangije ngo amenyere iby'Imana. Umurongo wa 19 ngo yari afite akantu yajye gakora. Munyemerere mbabwire mu babare tujyane maze tube maso. Yava kwa maraya akaza gahura n'abamuteze, akikorera bya bihindizo, yarangiza agafata umusaya w'indogobe akabakubita. Bacina la Yesu anabacafa. Kabakubita ibirundo ibihumbi n'umuhungu bamara gupfa, agafata wa musaya w'indogobe akawujugunya hasi. Umusaya w'indogobe nawishishije ibirundo. Ubu hari abantu basigaye bagira abati mvuye mu Buhinde n'amaze ubutumwa muri Amerika. Ubu rero ari gukinisha umusaya w'indogobe. Tenga uzamurebe azagumuma. Aho kuvuga Yesu aravuga avuga. Aho kuvuga Yesu aravuga ibyo.
Samusoni amenyera iby'Imana kugeza igihe yava kwa maraya akaza agahura n'intare. Yaraye kwa maraya, yari afite ingeso igira wajyaga yikugumura. Iyo ndiyo ilikuwa kawaida ya roho. Waba huye n'ikintu kidasa. Arabikora arahemuka, kandi yabona ibyo Imana imukoresha akagira ngo Imana iri kumwe nawe. Nawe yaramuze. Nugera mu rugo uza gusoma umurongo wa 19, niho nasomye muri Hebrayika, narasomye mu gitabo ashira Imana ajyanye umushinga w'iresha. Hari ibintu ntajyaga menya. Nubwo ishuri rya Bibiliya ritama umwuka, ariko ryampaye ubumenyi no gusobanukirwa kugira ngo ntabesha n'itorero. Niyo mpamvu tukangurira abantu kwiga Bibiliya ngo bagire ibyo bamenye batari bazi. Muri Hebrayika ku murongo wa 19 aramenyera, amaze kumenyera baramupangira. Ikigezeho kirandeba kirakureba, niba hari ikintu kizarimbura abarokore n'amafaranga. Ubuto kera kuri Radio Rwanda hari umuririmbyi yari ngo amafaranga yo kabyara yo gatsindwa, ariko aracyabaho. Wamunyereka mubazi icyatumye yatuka akanayeho umugisha, ariko ndakizi kuko nanjye ndayakunda kandi nzi ibyiza byayo, ariko nzi n'ibintu byayo. Kibazo usaba amafaranga ahubwo kuyakunda niwo muzi w'ibibi byose. Ngo umunsi waramupangira ngo ati uyu mutindi watumaze n'izi imbaraga z'umwuka wera zimubamo, tuzagira dute kugira ngo tumurokoke? Nimubaka akantu nasomye n'itozi. Ngo baragenda begera Delila, baravuga ati uri mushiki wawe, uyu mugabo wawe uzahasubira ngo uzamuduhendahendere umushukashuke, azakubwire isoko y'imbaraga ze, kandi azakubwira ikintu cyatuma acogora mubabarira kumukumve akamera. Dusigaye tugera mu isoko ugashaka umugore w'umurokore ukamubona yapfutse n'amatwi n'ingutiya ndende, ariko ibiganiro ni impyisi. Ugasanga umuntu wambaye ikote ryiza n'umusaraba, ariko ibiganiro nabazi. Bibiliya umusaraba n'ingutiya, amatwi wayapfutse amasengesho y'iminsi 7 kanyarira kizabonwa mu bitaro by'abasamatare baravuze indu, ariko imbuto naho babaye nk'abandi, naho basenga bameze nk'abandi. Kuki? Isoko y'imbaraga yarashitse. Baramubwira ngo abatwara 2,500 bategekaga Ubufilisiti barabatwara 2500. Baravuga ngo buri mutwara azaguha amadenariyo 1,250. Amadenariyo, idenariyo riruta idolari, kuko idenariyo wari umushahara w'ukwezi. None baguhaye umushahara, reka mfate uw'amasumbuko niwe muke, ariko kamfate n'uwa Garcia. Wakura umushahara wawe abantu 2,500 bakaguha amafaranga yawe y'ukwezi. Kuba ku mushahara wawe ni make, menya wararagiye Soviet. Ngo Delila kibyumva aravuga ati nzakora iyo bwabaga, nzamutanga agatsindwa amafaranga yatwara. Ariko ngo kugira ngo azabishobore, dore icyo yamukore ngo yamusinzirije ku bireba. Usinzira amusinziriza ku bireba, aramushimashima. Ese muzi Delila icyo bisobanura? Consumer muri Bibiliya y'Igiheburayo ni runyunyuzi. Delila consumer ni ikintu kicyonka kinakufyonza. Runyunyuzi akakonga imbaraga z'umwuka wera n'urukundo no kugira neza n'ubugwaneza, akabitwara akagusigira iniforume n'ijwi, akasigira Bibiliya n'aya magambo, akasigira gusoma Bibiliya y'Igiheburayo yatwaye urukundo n'imbabazi n'umutima mwiza, akabinyunyuza. Delila niko bisobanuye n'inyunyuzi. Ngo runyunyuzi aramuryamisha, baravuga ati urambeshe. Ku murongo wa 19 baravuga hani akagize ngo urambeshe inshuro 3.
ngo aramushikamira ngo kugeza igihe yumva agiye gupfa. Gushikamira umuntu yitwa aramuremera, aramubwira, aramuremera kugeza igihe ngo Samusoni yaza gupfa. Yamusonze runyunyusa mumazemo imbaraga, aramubwira ati sikia madamu, were none ndabikubwira, Imana yavuzeho ntaravuka, Imana yavuzeho nyiri mu nda ya mama, nuzunguka bara ni mu nda ya mama. Ibyo byose nakoreye Abafilisitiya bene wanyu, mbatwara ibinyita 300 mbashahura mbatwikira, irya ntare nishe, nari ubuki bwayo, nari ubuki bwo mu ntare. Urumva Umwisirayeli ntiyemererwaga no gukora ku ntumbi, none yariye ubuki bwo mu ntumbi. Abarokore basigaye bafite ibiganiro bibi nko kurya ubuki bwo mu ntare. Ntibagitinya kuvuga amagambo mabi, ntibatinya kuganira ibiganiro bibi, ariko bakazaririmba tukabwiriza. Baramubwira byose ajya ngo ati rero jewe Imana yavuzeho ubu ngubu ibanga ryanjye naha, sinigeze ngo vino kandi umusatsi wanjye nta cyuma cyogosha cyangezeho, niyo mpamvu ubona ahangaha ni uwanyogosha gusa nahinduka nk'abandi bose. Ni umuntu umasumbuko usibye imbaraga z'umwuka wera, namera nk'abandi bose. Bamaze kubimubwira wariruka abwira Abafilisitiya bahoraga bamucunze mu cyumba, baragati muri pemari amahera yawe, ngo barayabara imifuka, barayazana yuzuye imifuka, ngo aravuga ati ngaya, ashyira muri kofre. Aragaruka babwira Samusoni ati my love honey sweetheart, waramushimashe, aramusinziriza. Wasinziriye ku bibero agira cyamagara we inyuma ati muze, ngo bazanye imakasi, ngo bakata 1 2 3 4 7 ibisuko 7 bya Samusoni biva. ngo asohoka rero, ngo yari yibwiye muze kwaso mugezi wanjye, ngo yari yibwiye ngo ndivongere kwitigisa, ndivongere kwitigisa nk'uko bisanzwe, nitajiondokea kama kawaida. Sikiliza nimwumve neza, hatutaondoka kama kawaida. Imana y'Imana izavuga, ababiri bazaba baryamye ku buriri, umwe azumva ijwi, undi azasigara. Bazaba basya ku rusyo rumwe, bazaba barabungera kimwe, bazaba bari korari imwe, bazaba barepeteye hamwe, bazaba bari abadeperi kimwe, ariko umwe azumva ijwi, undi azasigara. Kuko umwe yabereye maso ubugingo bwe, ntiyasinda amaganya, ntiyasinda ibuto. Impande izavuga koko, abari maso bazayumva batamuraki Bwana hewani. Yasinziriye hari ijambo ryambabaje, ngo yasohotse yibwira ko asohoka nk'uko bisanzwe. Muri Bibiliya barakarama ngo ntiyamenya ko Imana yamuretse dale passé. Ntabwo yamuretse ku kanya, yari yaramuretse ke kuva yinjira kwa maraya. Yasigaranye imbaraga z'umwuka wera, ariko nta mbuto z'umwuka wera. Imana imureka ubwo 20 ngo bakuweho icyo apanaga n'Imana, bamera nk'imboga zikubiswe n'umuntu. Ariko ndabatangariza inkuru nziza y'umwami wacu Yesu ni mwiza. Mu gitabo cy'Abaheburayo mu ntwari zo kwizera Samusoni abonekamo. Se n'iki gituma umwuka wera yamugaruyemo? Nusoma hariya muri kiriya gice, ngo igihe yari aho ngaho bamunugoye amaso, bamujyanye mu nzu y'Abafilisitiya, ngo abaho ngaho bakayamubwira ati Samusoni, ngwino tubwire amateka y'Imana yawe. Mbabarire Gracia, ndagukunda pe, buriya uza amateka yacu muri se turi mu mwuka mwinshi, tuguwe neza, dufite inyota, tudasiba amateraniro n'ukuri. Umuntu twabanye imyaka 3 bute adasiba amateraniro kandi ariko baratsinzwe, yatsinda. None ambezi abusare ambezi kutasiba kandi aratsinda pe, dufite inyota, turara mu biterane, turara mu masengesho, twigisha, dukundana, dusurana, tubabarirana, twaturana ibyaha, twigishanya imbabazi, hiri reconciliation, twihana ibyaha by'Abahutu, twihana ibyaha by'Abatutsi, tubabarirana, dusurana, tujya gutanga inka, tujya kwihana, tukajyana n'ibyo twibye, turi amahoro. None uyu munsi twarasize, Samusoni ngo bamubwira amagambo ati Samusoni, ngwino tuganirize amakuru y'Imana yawe. Wakaza agahagarara atya, amaso barayatoye. Kera Imana ikiri
kera imana ikimbamo natwitse amahegitari. Kera imana ikimbamo, imbaraga z'imana zimbamo nishe intare. Kera ubu abantu baheze mu buhamya bwa kera. None umeze ute? Makuru yanjye mbwira aba bana, yambabwira bakiri abana, navuye Masisi ngenda n'igiti, nambutse umupaka wa Kongo birakama mbi. Ukuri nambutse umupaka wa Kongo nzi Rwanda ntagira kamba mbi, yazwe ibyanjye. Ariko se uyu munsi mpagaze, kandi icyo gihe nose umwuka wera nta nkweto. Ubu maze imyaka 20 mu modoka, itorero ryaguze, ariko umwuka arambira mwikiko atambuyemo ingenzi giti. Muziki umaze muze ntumurengwe ibuto. Warangije kuvuga amagambo yose ngo bakamusubiza, ngo bakajya bamukoresha agatababaye aheruka umusiki w'ingano yatwitse. Warangije atababaye, wari kukigenga agasatsi ngo gatangira kumera, agasatsi ngo gatangiye kumera, ngo ku munsi wa nyuma bagiye gukora fete ngo bashimire Imana yabo Dagoni yabakije umwanzi wabo Samusoni. Ngo bateranye babatware 250, bateranye abaturage benshi banyacyubahiro, babazana mu ngoro ya Rimoni, mu ngoro yabo. Ngo bati uyu munsi turajya muri arena dushinyagurire Imana y'Abisirayeli yaratsinzwe. Ni igitsindwa na buhoro. Abantu bajya bibwira ngo itorero ryaraguye, urufatiro rw'Imana n'uyu munsi ruracyahagaze, rwanditswe ngo Uwiteka azabe uvuga iryo zina be bidatunganye. Itorero ry'Imana nirizima. Abantu basigaye bavuga ngo DPR yaraguye. Itorero ry'Imana nirizima, uvuga iryo zina be bidatunganye. Ntabwo igitsindwa na rimwe. Mukomera amashyi ntajya atsindwa. Yatsindwa mbana aratsinzwe. Yesu ntatsindwa. Yewe ntatsindwa, ariko Yesu ntatsindwa. Baramuzana ku munsi wa nyuma ngo Samusoni, uyu munsi ni wowe uri buganiriye abatwari babandi bamuguze. Warangije naho agasatsi karameze uko kamera, ngo yibuka ko yahemutse. Atangira kubwira Imana ati narahemutse, narasambanye ndakora. Araniha ngo bamugejeje muri ya nzu ikomeye, ngo irimo inkingi ebyiri zifashe stadium. Bavuga ati uyu munsi uratuganirira ati cyane. Uwo munsi ntiyabaganirira Imana, muzahasome ntiyabuze. Bavuga ati nimunyegereze inkingi zifashe arena. Nagiye gukora umurimo wa nyuma yahamagariwe. Ngo yegera za nkingi ati mufatisha aha, atabona. Ntabwo yabuze Imana, ngo ahubwo yabuze iri jambo. Yabuze ijambo nk'irya cya gisambo ku musaraba. Wafashe aha ngo abwire Imana ngo muri Bibiliya y'Igiheburayo harimo iryo jambo rivuga ngo Uwiteka we unyibuke, umpa imbaraga nk'izo wampaye mbere, mporera amaso yanjye banogoye mvuye gusambana. N'ijambo rivuga repentance, yarihariye kwihana gutuma umuntu azuka akaba muzima. Baravuga ati wongera unyibuke. Mu Giheburayo kwibuka yari yatuye niko ntibagirwa. Uzagera muri ubwo bwami uzanyibuke ndemera ibyaha byanjye. Samusoni yemera ibyaha araniha, anira Imana ati amaso yanjye bayakuyemo, naraye kwa Delila umbabarira unyibuke. Ayo Uwiteka ntiyababwira imbaraga zindi ngo anihire amaso, anihire ubugingo bwe. Baragira bati mpa imbaraga nk'izo wampaye kera, maze ndangiza umurimo wampamagariye wo kumaraho Abafilisitiya. Warangije apfa rubi, apfa nk'imbwa, apfa rubi. Aravuga ngo mpfane n'Abafilisitiya, ariko yabaye ijambo umbabarire. Abo yishe nyuma baruta abo yishe mu myaka 20. Icyo gituma Abaheburayo 11 baravuga ngo navuga iby'abakiranutsi n'intwari zo kwizera, navuga ibya Yefuta, navuga Gideyoni, ariko sinakwibagirwa Samusoni. Yarababariwe, uyu munsi biba agasatsi kameze. Wongera wihane wibuke, ubwira Imana ngo ugaruremo imbaraga nk'izari zindi mu mbere, imbaraga z'urukundo, imbaraga zo kubabarira, imbaraga zo gukorera Imana. Ujye umubwire ko uko bimeze bityo, iki ni cyo gihe cyacu cyo gukangura. Uretse dukangura, agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Imana yadukoreye abikoze, ariko agakiza karatwegereye. Yesu
yuko ariwe itorero turasabwa kandi umuntu akangutse arihana, iyo umuntu akangutse arasenga, iyo umuntu akangutse akora ibyo Imana ishaka, iyo umuntu akangutse arezwa. uyu munsi wa none Yesu yaravuze ngo icyo mbabwiye ndakibwira bose nti mube maso. Sinzi aho sinziriye, ariko ndahaza hanjye. Ndagira ngo twinginge Imana ikangure ubugingo bwacu. Kera twarakoraga, kera twabanaga amahoro, kera twarasuranaga, kera twasabiraga bene wacu b'abanyabyaha, kera twihizaga ubusa tugasabira n'igihugu ntawe ubidutuma, twihizaga ubusa tugasabira bene wacu. Najya mpagarara mu rusisiro rw'iwacu yabyibuka hatura amazina ya bene wacu abo duturanye. Mana uzakize kwa Karinijabo, Mana uzahamagare no kwa Gaburiyeli, Mana uzahamagare no kwa Samweli, Mana uzahamagare no kwa Karekezi, Mana uzahamagare. Ntahagarara ku nzu zabo hatura. Mwami aha ndagusaba ngo naho umucyo winjire. Uyu munsi turi i Rwanda. Nasenze kera bakijwe bageze i Rwanda, ariko nasenze batabizi. None uyu munsi barahari, hano barahari n'ukuri. Yampagarara kwa Berenari, hano kwa Berenari uzahaza n'umugeni. None kwa Berenari barabonetse, nkajya kwa Daniel niho nakuye umugeni nkabasengera, nayo izakiza n'umugore wanjye nyizwe. Twari turi maso dusengera itorero, dusengera. None uyu munsi barabona abantu barasinziriye, nta n'ushaka umunyabyaha. Ubu dusigaye tubanga iyo babuze umunyabyaha bakacina Yesu, ndabatwika ndabarimbura ndabashiririza mu izina aya. Kera mu rukundo rw'Imana twasengeraga abanyabyaha, tugasengera imiryango yacu, twiriza ubusa bwawe. Mukanguke mfite icyifuzo kimwe cyanzanya, kandi nicyo mfite ku itorero. Yesu yaravuze ngo icyo mbwira yemwe ndakibwira bose ngo tugire dute tube maso. Ahantu usinziriye ubwira Imana uti mbabarira wongere unkangure. Ni icyifuzo nazanye ngo tube maso. Uwumva yifuza kubwira Imana ngo akanguke mu kibasinziriye arambura ibiganza dusenge. Icyifuzo cyo kuba maso no gukangura. Niba urambura ikiganza ntutinye, urasinziriye. Gusinzira ni ibya bose. Eliya yarasinziriye, Mose yarasinziriye, kandi iyo urugendo rugiye kurangira abantu barasinziriye. Wahaguruke mu myanya yanyu twinginge Imana. Imana idukangure, Imana ikangure itorero, Imana ikangure ubwoko bwayo, Imana idukangure, Imana ikangure